tuko natanga ubaturage b'intara yacu icya mbere mu byukuri umukuru w'igihugu cyacu yifuza umuturage utekanye ufite imibereho ingana na mugenzi we kandi ufite imibereho myiza ibi byose ntabwo byashoboka hatari ubufatanye mu gukumira no kurwanya ibyaha abaturage utuje utekanye kandi afite uburenganzira bwe. Turasaba yuko abaturage bose dufatanya kubera ibyaha muri ya gahunda y'umudugudu utarabamo icyaha. Icya kabiri twavuga ni umurimo. Hari indangagaciro z'umurimo zo kuvuga yuko umuturage wese akwiye gukora ibyo akora. Ndetse n'utabashije mugenzi we muri bya bindi byo indangagaciro y'ubupfura tugafatanya tukamufasha kugira ngo nawe tumuzamure. Ikindi ni agaciro y'ubumwe, abantu bakubana neza, bakubahana, bagakundana muri iyo nzira. Ariko nanone navuga yuko no gukunda igihugu ari indangagaciro ndetse ihebuje ku bintu byose. Iyo ukunze igihugu cyawe ugira ishema, ukumva ufite ishyaka, ukumva uzuye urukundo kuri byiza twubahiriza kuri igihugu cyacu umurongo bahora duha kandi mwiza. Ariko nanone mu bayobozi, abaturage barimo abayobozi, abayobozi nabo dufata iya mbere tubazwe inshingano. Kimwe ni uko inshingano zibazwa n'abantu bose ariko cyane cyane abayobozi, by'umwihariko dutanga serivisi nziza mu baturage bacu. Tukagira ngo rero muri iki gihe gikomeye gutya harimo kunezerwa, ariko wananezerwa utajya kuba waho wasesagura agaciro ko kubika no kuzigama, ndetse tuvuga ejo heza usanga ari iby'agaciro cyane. Turasaba yuko abaturage bagira uwo muco wo kwizigama, kuzisagura, tukora banezezwe bishime mu bihe nk'ibi ngibi byo kwishima, bishimira ibyo bagezeho n'igihugu cyacu cyagezeho. Nanone nanavuga yuko twirinde rwose ibyo wenyine bisindisha byaviramo imvururu n'umutekano muke mu muryango. Nyamara ndagakorwa cyane kugira ngo abaturage batekane, bishima kandi banatekanye kugira ngo bose bishyure mugenzi we.